The Zoom TV 24. Oya, urabanza twibwire, tubwire n'aho utuye. Njyewe nitwa Gasengere Pe Forodeta, ni mu mudugudu wa Sagahungu, akagari ka Cyamukoza, umurenge wa Ndora. Ubwo rero wa mwana yarabyutse mu gitondo agiye gucuruza indobo, yari afite indobo ebyiri, yambaye ishati y'umweru, hano hariho ubururu, yari afite imyaka 18. Ubwo rero yaragiye, ndategereza, ndavuga ntaragaruka, umwana ndaheba, nkoresha iperereza no kuri polisi njyayo barampakanira. Ubwo rero nabuze inzira nacamo yo kuba nashakisha uwo mwana, ndabaza no mu magereza hose numve ko wenda baba baramufashe bakamufunga, ndaheba, nsanga ntawe urimo, na za Gikonko hariya njyayo umwana ndaheba, na n'ubu umwana ntabwo namubona. None mukaba hari ikintu mwabimfashamo cyangwa mukangira nk'inama y'inzira nanyuramo. Umwana wawe yitwaga nde? Yitwaga Ishimwe Jean Claude, yavutse muri 2000. Nta kibazo kindi yari afite se? Nta kibazo yari afite pe, nta burwayi bwo mu mutwe, nta burara, gusa nyine nibaje ukuntu yagiye mu gitondo abyutse, kwa imyenda yambaraga n'indi yahitaye muhira, nta na mitura n'ikintu namba yajyanye, yagiye gutyo, ntegereje ndaheba ntiyagaruka. Nta n'akanunu wumvishe ko kuvuga ngo? Nta n'akanunu namba, ndavuga nti se naje kurya se yaba yarahuye na ba bandi wenda bagenda bakaba bamurya se, gusa n'i Kigali ntiyarahazi, nta n'umuntu n'umuntu atekereza ko yamujyana. Narapereje gwe no hano Cyamukuza narahebye uwo mwana. Barya abantu se? Navuze ntibashobora kwenda hari umuntu wamunyuranya wenda, ubwo niko nabitekereje nyine, ubwo nyine narekeye rero hari ikintu mwaba mwabingiramo inama. Inzego za polisi urazisaba iki ko arizo zishinzwe gukurikirana abantu bazimiye nk'uko? Kuri polisi nyine nagiyeyo, bajyamo barandebera, baranabaza nti ese nta mikwabo twaba twakoze Cyamukuza ngo tube twanamufata, ku buryo bayoberwa, bajyamo mu buroko barareba baraheba. Ubwo nyine nza no gutanga ikindi cyifuzo, ndavuga nti mbaza umuntu mukuru nawe usobanutse, arambwira ati wowe uzagenda mu magereza hose urebe ko hari uwo baba barafashe bakamufunga. Ubwo nagiyeyo naza Gikonko njyayo, yemwe na gereza iri hari mbari hamukabande kahehera mbarika hagati ya Butare na Ntuzi mbari Impanga ibari. Ubwo naho ndapereza ndaheba, ubwo binyobeye nyine ndarekera. Ubwo urasaba iki ubuyobozi kugufasha muri rusange? Ko wenda bankoresha nk'iperereza bakaba bakumva ko bamumbonera, wenda bakaba bamimenyesha nkajya kumutarura ahantu yaba ari. Umwana wawe araguhangayikishije cyane? Cyane, byaranambabaje, yari n'umuherezi wanjye. Yagiye nka rya rugo? Yagiye mu gitondo abyutse. Hari nka ryari mu matariki niba uyibuka? Hari mu matariki 15 y'ukwa kabiri. Amaze iminsi yose utamubona? Ntamubona pe, ntako ntahagize, narashakishije n'imiryango iri Kigali myinshi, barahaguka barahagara barashakisha umuntu turaheba, tuberwa irengero. Ubwo rero nyine byanejije umutwe ku buryo numva byatumye nzana za kode nyinshi mu mutwe wanjye. Umwana niba kumva rero aramutse akumvishe wamusaba iki? Rwose akaba yambabara akaza byibura akampumuriza, nkamubona wenda akambwira ahantu haherereye, wenda akisubirayo basi, kubera imihangayiko myinshi nahuye nayo yo mu bana no mu bibazo biriya twavuyemo. Gusa numva ko umwana agiye aba atariho nyine, niko nishyiramo mu mutwe wanjye. Twibutse umurenge, akagari, umudugudu. Umudugudu wa Sagahungu, umurenge wa Ndora, akagari ka Cyamukoza, akarere ka Gisagara. Murakoze cyane. Nitwaga ise wiwe we yarapfuye, ise we yarapfuye, nanjye nta babyeyi ngira nyine, ndi umupfakazi. Murakoze cyane. Namwe murakoze rwose, muzabimfashemo cyane. Yego pe, Imana ibahe umugisha rwose, aho yaba ari hose akanabyumva akibwiza akaza byibura nkanamubona, kubera ko nako gahungu nawe mfite konyine. Rwose byaba umutima mwiza, nkajya ndyama nkanasinzira. Nawe utarakanda subscribe, kanda ako kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.